Hey, what's up, what's up? Squad the DJ. Good morning! Good morning! Natwe rero aho turi ubu ngubu tugomba gukira kugira ngo tuvane ubukene n'icyorezo mu gihugu cyacu muri Afrika yacu tugatera imbere. Come again. Ntabwo twese tubyumvikanaho kimwe, nta nubwo twese tubyumva kimwe, kandi nta nubwo ariyo intego y'iyi video kugira ngo twese tubyumve kimwe. Ntibishoboka. Mukomere cyane umusore wanyu Scratch the DJ, nkuko mumaze kubimenyera turi kumwe cyangwa ntituri kumwe, ibintu n'ibide, umwete no guhinduka, tugashyiraho ingufu tugatera imbere twese hamwe. Uyu munsi mbafitiye ubutumwa bwiza cyane buryoshye cyane, kuko nabagejejeho igitabo kibafasha kugera ku bukire. Icyo gitabo cyitwa Tugomba Gukira Tukarwanya Ubukene Nk'Icyorezo. Murabizi yo icyorezo cyateye, ibintu byose birafungwa kugira ngo icyo cyorezo kibonerwe umuti gikire kive mu nzira. Natwe rero aho turi ubu ngubu tugomba gukira kugira ngo tuvane ubukene n'icyorezo mu gihugu cyacu muri Afrika yacu tugatera imbere. Ingero nyinshi zirahari zikwereka yuko tugomba gukira. Harimo izo nanditse mu cyo gitabo, hari izo navuzeho ku mavideo akurikira iyingiyi, muragenda mubisangamo byose hamwe. Ariko nanone impamvu nanditse igitabo kandi nkazikibagerezaho ku buntu kugira ngo kibone, nyandikira kuri scratchthedj@gmail.com, igitabo kirakugeraho. scratchthedj@gmail.com, igitabo kikugereho. Nkomeje mu mpamvu ugomba gusoma icyo gitabo nimba ushaka gukira, nimba ushaka gutera imbere, nuko gukira bisaba amasomo amwe n'amwe, amahugurwa amwe n'amwe kugira ngo ubigereho. Ntabwo ushobora gutekereza ngo warose wakize ukabyuka ugasanga wakize. No, hari inzira binyuramo. Iyo nzira se urayizi? Warayizi. Iyo nzira hari umuntu wayigusobanuriye? Iyo nzira hari aho wayikuye? Ese twakoperera kuki abandi bakoze kugira ngo tubikore? Iyo mvuga gukopera, mu ishuri batwigishije ko gukopera atari byiza. Ariko hanze, niba ushaka ko business yawe igenda neza, kopera ibyo abandi banyuzemo bigacamo bigagenda neza, ubikoporore ubikore. Aho ngaho niho gukopera byemewe. Izindi nzira nyinshi cyane ngutunze urutoki aho bwira ati ugomba gukira, izindi enye ziraba zindeba cyangwa eshatu. Nkubwire impamvu zizo eshatu. Iya mbere nahange ho kukwereka yuko ugomba gukira. Upfushije umuntu, upfushije umuvandimwe cyangwa se urwajije umuvandimwe wifuza ko yabonerwa serivisi zikwiriye agakira vuba vuba, akakugaruka hafi yawe, mugakomeza mukagira ubuzima bwiza. Ese uriteguye ikibazo gishobora kuba cyaza kikaba kingana kiremereye gutyo? Ufite ubushobozi buhagije? Niyo mpamvu ya mbere ugomba gukira, kuteganya ibintu bimwe na bimwe bitunguranye mu buzima. Impamvu ya kabiri, nanditse icyo gitabo kugira ngo bigufashe gutekereza. Kuko gukira kwa mbere ni ibitekerezo ufite mu mutwe wawe, vision ufite, nimba ari 2020 cyangwa 2050, ntumbaze, ni wowe uzi aho ushaka kugera. Ni wowe mwitozo wa mbere uri muri video ikurikira, muri video usanga hano hejuru, kugira ngo umenye ibyo utekereza, ibyo ushyira mu bikorwa kugira ngo utere imbere. Urundi rutoki rwa gatatu rundeba, iyo ngutunze urutoki nkubwira ko ugomba gukira, nuko niyemeje kushyira hafi yawe ibintu bishobora kuba byagufasha mu buzima. Nuko ubuzima maze kunyuramo, amasomo nize kuyobora amakampani, niho nabonyemo diplome yanjye. Ariko nsanga yuko ntabwo ari ukuyobora amakampani gusa, ahubwo se ni iki gituma amakampani akomera agatera imbere, agatuma ubukungu bw'igihugu butera imbere? Ibyo byose ni ibintu nagiye nigamo aho ngaho. Kuva kera nakundaga umuziki, nkakina umuziki, twajya mu anniversary nkakina umuziki, abantu bakishima bikanshimisha, nkabona ko abantu bishimye ko nabakinnye umuziki bakishima. None se nimba njyewe nshaka gukira, nkabona inshuti zanjye twishimana buri gihe nabo bakize, byanshimisha kurushaho? Ntabwo nzatera intambwe njyenyine. Niyo mpamvu nkora ibi bikorwa kugira ngo nawe bikugereho, kugira ngo ejo n'ejo bundi niduhura twishimye, tuzabe twishimye tuzi ko hari ikintu turi gukora mu buzima giteza imbere, kigateza imiryango yacu imbere, kigateza igihugu cyacu imbere, kigateza imbere
Afrika yacu niyo nego ya gatatu yanjye. Urumva ko impamvu nyinshi ndazifite zigomba gutuma usoma iki gitabo ukumva yuko biri ngombwa gukira kugira ngo turwanye ubukene n'icyorezo n'ibihugu bikize ku isi. Hari inzira byafashe kugira ngo babigereho. Reba nk'Ubushinwa bugeze ubu ngubu. Kera twavuga ati aha ni made in China ukayisuzugura, ariko ibintu byose bikorerwa muri China byinshi cyane. iPhone utunze ikorerwa muri China. Ubwo bushobozi abandi bakoresheje natwe ubwacu turabufite. Reka tubishyire imbere, tubigereho, tubikore, tubishyire mu bikorwa. Tuvane amaboko mu mifuka, dukore ibikorwa. Birambabaza iyo ndi kuganira n'umuntu n'umusore cyangwa ingumi bari i Kigali bakambwira ati nta kazi cyangwa se ubukene cyangwa se wanyohereje akajana, wanyohereje iki kubera. Ariko se kubibaha nibwo bikemura icyo kibazo? Ni ukujya gushaka umuzi w'icyo kibazo. Akaba ariyo mpamvu nanditse iki gitabo, akaba ariyo mpamvu muzi ino video, kugira ngo ngushishikarize kubwira bagenzi bawe yuko tugomba gukira tukarwanya ubukene n'icyorezo. Nakubwiye ko nkunda umuziki, najyaga gukina umuziki muri club, nkabona abandi bari kugura amacupa aremereye, nanjye nkumva nayagura ayo macupa aremereye. Nari nkiri mu ishuri ntafite ubwo bushobozi. Ariko noneho aho nabukura ubwo bushobozi, kuki ntabwira n'abagenzi banjye tukagenda dukoremo ikirori twifuza? Kubera iki? Kubera ko hari intego twagezeho. Ntabwo ari ugukora ikirori kubera ikirori gusa, ni ugukora ikirori kubera ko hari ikintu twagezeho. Nk'iyo mwaka urangiye ubunani dukora ibirori ahantu hose, buri wese akora ikirori bitewe n'ubushake bwe n'ubushobozi bwe n'ibyo ashaka kugeraho. Niyo mpamvu rero kugira ngo dutere imbere twese hamwe tugomba gusangizanya ubumenyi. Ngiyo ntego ya mbere nashyize imbere hano. Hongera nkababwira ati dushyireho umwete, duhinduke twese hamwe, dutere imbere. Karitsiye yacu y'abakire, igihugu cyacu cy'abakire, tugiteze imbere tugere ku byo twifuza. Yari Scratch the DJ. Nyandikira @scratchthedj@gmail.com hano hasi urabibona, kugira ngo ubone icyo gitabo kikugereho, ukigeze no ku nshuti n'abavandimwe bawe. Ntiwibagirwe kandi gusubscribing hano hasi, kugira ngo ujye ubona utuntu n'utundi twagufasha mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo ugire ubuzima bwiza, utere imbere, umuryango wawe wishime, nawe wishime, ugere ku ntego zawe za buri munsi wumva ushaka kugeraho mu buzima. Ubuzima ni bwiza kandi buraryoha. Murakoze cyane. Scratch the DJ, subscribe. Let's go to DJ.